أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إكوزني الشمي بهرب الله سبحانه وتعالى أن سبع الله كيهن دقى زمهرني مجيشكم ناري مواتشو أيها محمد نبيوي نبا مكوريتيه nabaza komeza kumukurikira kugeza ku munsi wa nyuma nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kuyadushira muri aba ngabo. Allahumma amin. Naam, twakomeje isomo ryacu rya hadithi. Uyu munsi turarebera hamwe hadithi ya munani tugezeho, ikaba ari hadithi nziza cyane, hadithi idushishikariza kwitabira ibihagararo by'ijoro qiyamul layli, ndetse tukanayihamagariramo mu rugo cyangwa se imiryango yacu, kubera yuko mu by'ukuri bituma Allah subhanahu wa ta'ala aguhozaho impuhwe ze, nk'uko turi buze kugenda tubibona. Hadithi yacu y'umunsi rero yagira iti: an abi hurayrata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama rahimallahu rajulan qama min al-layli فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء، رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهها الماء، رواه أبو داود. وبصوا نرغى حديث برجل أبوتي biturutse kuri Abi Hurayra Imana imwishimire yaravuze ati: intumwa y'Imana yaravuze iti: Imana igirira impuhwe ikanazihundagaza kuri wa mugabo uzabyuka nijoro kugira ngo asari, yarangiza akanabyutsa umudamu we kugira ngo bafatikanye gukora icyo gikorwa cyangwa se gukora ayo masengesho, hanyuma umugore yakwanga kubwo kubera ibitotsi. Yani nk'igihe umudamu umugabo abyukije umugore, wenda umudamu akaba yabyanga cyangwa se atahita abyuka kubwo kuba ari mu bitotsi, icyo gihe umugabo akamujojobereza amazi mu buranga bwe kugira ngo ayo mazi yice cyangwa se akureho ibyo bitotsi, hanyuma umudamu abashe kuba yabyuka. Imana nanone hadithi igakomeza igira iti: nanone Imana igirira impuhwe umudamu uzabyuka nijoro kugira ngo asari, yarangiza akanabyutsa umugabo we, hanyuma umugabo yakwanga cyangwa se yatinda kubyuka akamujojobereza amazi mu buranga bwe kugira ngo umugabo abashe kuba yakora iki, yabyuka bifatikanye. Naam, iyi ni hadithi nziza cyane, hadithi mu by'ukuri ikomeye, hadithi irimo ibintu bibiri by'ingenzi cyane ngira ngo tuganireho. Icya mbere ni hadithi iri kudushishikariza cyangwa se kuduhamagarira kwitabira isengesho rya qiyamul layli. Ahangaha isengesho rivugwa muri ino hadithi cyane cyane ntabwo ari ano maswala atanu y'itegeko, ahubwo ni isengesho rya qiyamul layli, bino bihagararo by'ijoro by'imigereka dukora. Ikindi cya kabiri ni hadithi idushishikariza kujya gukora igikorwa cyiza ukanagishishikariza umuryango wawe cyangwa se umudamu wawe wa Islam. Ibi ngibi rero ni bimwe mu bintu bituma Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mu by'ukuri aguhozaho impuhwe ze ndetse n'urukundo rwiwe, nk'uko tumaze kubibona muki muri ino hadithi y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. Bishatse kuvuga ko rero Abayisilamu, igihe cyose uzaramuka ugiye gukora igikorwa cyiza, ntuzemere kujya kugikora wenyine usize umudamu wawe cyangwa se usize n'urubyaro rwawe. Yani niba ugiye gukora ibisengesho, nubwo atari itegeko ariko gerageza ubashishikarize, gerageza ubibutse, kubera yuko mu by'ukuri nibyo bituma Allah subhanahu wa ta'ala akomeza kubahundagazaho cyangwa se akomeza gushyira impuhwe na baraka mu rugo rwanyu.
ikindi nuko mu byukuri ni numwe y'Imana sallallahu alaihi wasallama yaratubwiye iki kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi ati mwese muri abashumba kandi buri mushumba wese cyangwa se mwese muzanabazwa imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uri bya bindi mwakoze iki bya bindi mwaragijwe ubwo rero nimba uri umugabo iwawe mu rugo ugomba kumenya yuko ari weho ugomba gufata iya mbere gushishikariza umudamu wawe ibyiza nk'ibi ngibi niba uri umudamu nanone nawe ukamenya ko ugomba gufata iya mbere gushishikariza urubyaro rwawe ibyiza nk'ibi ngibi cyangwa se n'umugabo wawe igihe ugiye gukora igikorwa nk'iki ngiki cyiza ariko ukabubona adafite umugambi wo kuba yagikora ni byiza kuba wamwibutsa mu rwego rwo kugira ngo mwese mubashe kuba mwafatikanya gukora iki gukora icyo gikorwa cyiza nk'iki ngiki kuko na Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an atubwira ati ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ati yemwe abemera mana murokore nafsi zanyu ndetse munarokore izabanyu iki munarokore abanyu umuriro wa jahannama yani ni ukubashishikariza gukora nyine ibikorwa nk'ibi ngibi byiza ibaze noneho ku sala y'itegeko bimeze biti niba Allah subhanahu wa ta'ala aduhereza ibyiza byinshi kubera ko twakoze iyo qiyamu layli tukanayishishikariza imiryango yacu noneho ku sala y'itegeko bimeze bite nanone bimeze bite kuri wa wundi ushobora kujya gukora isala y'itegeko wenyine ariko abizi neza ko umudamu atari buze gusari cyangwa se abizi neza ko abana batari buze gusari ibi ngibi ntabwo ari byo niyo mpamvu tuba tugomba gushishikariza cyangwa se kwibutsa no kureberera ba bandi dufite mu nshingano niba mu by'ukuri babashije gushyira mu bikorwa ibyo duhamagarirwa na Allah subhanahu wa ta'ala ibyiza by'ino sala rero wa Islam ni byinshi cyane nk'uko twagiye tubigaragarizwa ndetse nk'uko n'ibihembo byayo ari byinshi cyane ari nayo mpamvu burya rimwe na rimwe niyo umuntu ayikoze cyane usanga ari wa muntu uciye bugufi umuntu ukunda gukora qiyamu layl usanga ari umuntu uciye bugufi urangwa n'umutima mwiza nk'uko na Allah subhanahu wa ta'ala yabivuze ati wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama ngabagaragu ba Allah nyirimpuwe ni ba bandi bagenda ku isi biyoroheje n'iyi njiji zibavugishije nabi yani iyo hagize abo babwira amagambo mabi bo ntabwo bajya bashogoranya nabo cyangwa se ngo basubizanye nabo ahubwo bityo bavuga baravuga bati amahoro bo babifuriza amahoro nta kindi bakora iki bababwira uretse ko babwira uti amahoro ababeho abo ni n'abahe rero Allah gakomeza atubwira ati wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama ati ni nabo barara amajoro bubama ndetse banahagaze basingiza nyagasani wabo basingiza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muri ya qiyamu layli twakoze iki twabonye nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri suratu Zariyati aya 17 kugeza kuri aya 18 aratubwira ati kanu qalilan min al-layli ma yahja'un ati mu byukuri bajyaga baryama gake mu joro kubera ko babaga bari gusari basingiza nyagasani wabo ni gake cyane baryama ahubwo umwanya munini bo bawumara bari kuganira n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bamubwira ibibazo byabo ndetse banamusaba ibyo bakeneye wabil ashari hum yastaghfirun no mu gicuku mu rukerera babaga basaba imbabazi Allah subhanahu wa ta'ala Allah muri suratu sajida katubwira ati tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a ati begura imbavu zabo mu buryamo bwabo kugira ngo basabe nyagasani wabo yani muri cyagi bitotsi biba byaryoshye
cya gihe baba baryohewe n'uburiri barigomwa bagakora iki bakababaza imibiri yabo kugira ngo babashe kubyuka basabe nyagasani wabo kubera yuko bavandimwe b'Isilamu Allah subhanahu wa ta'ala akomeza atubwira ati batinya ibihano bya Allah subhanahu wa ta'ala kandi banizera ko hari ingororano Allah subhanahu wa ta'ala yakoze iki yabageneye yani babyuka kubwo kuba bagira ngo Allah subhanahu wa ta'ala ntazabahe ibihano bye ahubwo abagirire impuhwe bazisange muri ba bandi Allah subhanahu wa ta'ala yakoze iki yagiriye impuhwe Allah agakomeza atubwira ati فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون الله تنانوني نانو موزي جوبا هشيو بجوه ويجيشو بزابا انقرورا نوزي جوبا جاكا بكورا باتشيري هانو كوري نوزي cyane bazahabwa ibintu byiza cyane ijisho rititegeze ribona ndetse n'ibyo yani bazahabwa ibihembo by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yabageneye twebwe tutazi kandi ibihembo by'Uwiteka mu by'ukuri ni ibihembo bihambaye cyane b'Isilamu ari nayo mpamvu ino sala tugomba kugerageza ugafata nk'iminsi ibiri mu cyumweru avuga ati njyewe buri wa mbere na buri wa kane ubushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala nzajya ngira umunsi mbyuka mbyuke mu gicuku nigomwe ibitotsi iminota mikeya cyane mpagarare igihagararo cy'ijoro sari nyuma yaho nsabe Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yaho mbwire Allah subhanahu wa ta'ala ibibazo mfite mbwire Allah subhanahu wa ta'ala anyorohereze ubu buzima bwa hano kuri ino si butoroshye mbwire Allah subhanahu wa ta'ala ame gukomeza gushikama ndetse no kuguma kuri ino dini yanjye nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala kuri iki abitubwira ndetse na zimwe muri hadithi z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam zikatubwira ko mu gicuku mu rukerera igihe bugiye gucya fajiri yegereje ati Allah subhanahu wa ta'ala manuka mu kirere cy'isi amanuka mu kirere yarangiza akavuga ati ninde unsaba ngo muhe ninde unyicuzaho ngo mubabarire ubwo urumva rero b'Isilamu dukwiye kugerageza gufatirana igihe tukiri bazima kuko nituramuka dupfuye ibyacu bizaba birangizwa ibyo twakoze nibyo ariko turacyafite amahirwe twe tukiri bazima kuba twakitabira izi sala ndetse tukanazishishikariza imiryango yacu kubera ko twabonye icyiza cyo kuba washishikariza bagenzi bawe ndetse tunabona ko biri mu bintu bituma Allah subhanahu wa ta'ala guhundagazaho impuhwe ze n'imbabazi ze namukadusoreza ahangaha ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa ndetse no gushyira mu bikorwa wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.